Ni amakuru ababaje cyane, amakuru ateye agahinda atugezeho aka kanya, bitewe n'ibintu bije kuza kuba byaba kuri uwo musore uriho urareba kuri iyo screen yawe. Umusore ari ukiri mutoya cyane, ngira ngo uri kugenda ubibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ku rubuga rwa WhatsApp abantu benshi bapostinga uyu mwana w'umusore uburyo mu by'ukuri yaje kwitabamo Imana, biteye agahinda. Ndetse abantu benshi bari kubabazwa cyane n'ukuntu uyu musore witwa Richard yaje kuza kuba yakwitaba Imana. Mw'abantu mwe birarenze cyane. Ese uyu musore uri kugenda ubona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, uyu musore uri kugenda ubona abantu benshi bagenda bapostinga bavuga bati mu by'ukuri ni ukubera iki ugiye ibintu nk'ibyo ngibyo, n'ukuntu wari ukiri umwana mutoya cyane, ese mu by'ukuri yaba yazize iki? Ese urupfu rwiwe bimeze gute? Uyu mwana ni n'umwana bivugwa ko ari umwana wa Dr. Kigabo, nk'uko abantu bari kugenda babishyira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ngira ngo yaje kuza kuba yabaga muri Leta z'Ubumwe za Amerika muri Leta ya Arizona anariho yapfiriye. Mw'abantu mwe, abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri uru rupfu bihanganisha umuryango wabuze uyu musore mu by'ukuri, ndetse n'abantu benshi bari basanzwe bamuzi, birababaje cyane. Ngira ngo ibitekerezo ndaza kuza kuba nabikugezaho uburyo uyu mwana w'umusore ari gukomeza kuriza abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uyu musore rero ibijyanye n'urupfu rwiwe, usibye ko n'ubungubu inzego zishinzwe umutekano hariya muri Arizona zikiri gukora iperereza, uyu musore biravugwa ko basanze yitabye Imana. Ubwo urumva ntiyari arwaye, ntiyari agize gute, bagiye kureba basanga nuko nguko nyine byarangiye. Anari byo mu by'ukuri abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bari kugenda bari kuvuga ngo ni ukubera iki urubyiruko rw'iyi minsi mu by'ukuri ruri gupfa mu buryo navuga ko ababaje cyane, umuntu ntarwaye, umuntu agize gute, donc bakajya kureba bagasanga umuntu yitabye Imana gutyo. Ngira ngo ayo ngayo ni amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga, bidakwiye ko wowe uri muri Leta z'Ubumwe za Amerika, uri muri Arizona, uzi uyu musore, uzi amakuru yiwe cyane yisumbuyeho. Ese inzego z'umutekano za Arizona hari icyo zimaze kubona? Ushobora kutwandikira ukatubwira ngo nuko nguko bimeze, ariko mu by'ukuri uyu musore ari gukomeza kuriza abantu. Uyu mwana wa Dr. Kigabo ari gukomeza kuriza abantu ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bitewe n'ukuntu yaje kuza kuba yakwitaba Imana. Ngira ngo hari watanze igitekerezo, ngira ngo yatangaga amakuru ngo dans l'état de Arizona le fils de Dr. Kigabo est décédé. Nous présentons nos condoléances à la famille. Aho yagize ati muri Arizona umuhungu wa Dr. Kigabo yitabye Imana, ati mu by'ukuri turihanganisha umuryango wiwe. Ngira ngo undi muntu watanze amakuru yagize ati Sad News muri Leta z'Ubumwe za Amerika, uyu musore umwana wa Dr. Kigabo basanze yapfuye kugeza magingo aya ntibazi icyamwishe. Mu by'ukuri ni urupfu rwatunguranye, ni urupfu rwatunguye famiye, ni urupfu mu by'ukuri abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bari kugenda bavuga ngo ubuse ibi bintu koko ni ibiki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ngira ngo mu by'ukuri muri Leta z'Ubumwe za Amerika hakomeje kumvikana mu by'ukuri abirabura, ugasanga byagenze gutya mu by'ukuri, ugasanga apfuye mu buryo budasobanutse. Mu by'ukuri anari byo abantu bari kugenda bavuga ngo urubyiruko ko ruri kuducika ni ukubera iki? Ngira ngo abandi batanze bitekereza ahantu henshi hari aya makuru, hari uwitwa Nisani yagize ati abasore bacu barashize kweri. Hari uwitwa Nsengimana we yagize ati ko numva abasore bacu bashiriye muri Amerika kuva umwaka watangira, amaze kumva abanyarwanda n'abanyamasisi barenga 20 bapfiriye mu ijuru rya Amerika.
hari baravuga ngo rwose ngo Imana ngo Yesu ngo azabasanga ngo muri Amerika nyine byo ara abantu nyine bagenda batebya gutyo niyo mpamvu uyu muntu yanditse ngo mu ijoro rya Amerika undati rest in peace my condolences to his family undati rest in peace nditwa du Sandle aho yagize ati abazungu rwose ati kwa muri bihugu ati ndumva biruhije cyane ubuse uyu nguyu azize iki harundi wagize ati ndumva gahantu haba amafaranga menshi ati sawa cyane ati rest in peace mwana mutoya undi ati rest in peace rishari undi yitwa Eleven B aho yagize ati rishari yarangije ashyiraho umutima umenetse cyane ndati mani mwakire mariro blood undi ati rest in peace ngirango mu byukuri ni ibitekerezo byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru y'uyu musore witwa Rishari aho yaje kuza kuba yapfira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Arizona ariko mu buryo navuga ko mu byukuri bwashyize abantu mu rujijo benshi baza ngo ese gusanga yapfuye ese mu byukuri yishwe n'iki ese mu byukuri byagenze gute mu byukuri abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru bavuga bati rwose n'ukuri turabaye cyane hari watanze igitekerezo aho ya wenda nasoreza aho yagize ati n'ukuri twarijijwe cyane n'urupfu rw'uyu musore ati nari mperutse kumubona hano Arizona ati rwose ameze neza ati nanjye natunguwe no kumva ko uyu musore yapfuye ati gusa n'urupfu rudasobanutse gusanga umuntu just gutyo yapfuye ati n'ukuri biteye agahinda gusa twihanganishije imiryango yiwe bakomere kandi aheza ni mu ijuru n'abantu umwe biteye agahinda n'ibitekerezo byinshi ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari kugenda bagaragaza amarangamutima yabo bitewe n'ukuntu uyu mwana yaje kuza kuba yakwitaba Imana ibintu nk'ibi ngibi n'ibijya biba mujye mufatiraho isomo ariko kandi abantu bari mu mahanga mu by'ukuri mwirinde kubera ko baravuga ngo amahanga arahanda ni ukuvuga ngo iwanyu nyine ntabwo aba ari iwanyu niyo mpamvu rero mu by'ukuri muba mugomba kwitwararika cyane ngira ngo ngenda numva uburyo mu binyamakuru ngira ngo mu minsi yashize harabaherutse kuraswa baza n'ubundi ari muri Amerika cases zigiye zitandukanye ugasanga umuntu yarashwe ugasanga umugizi wa nabinjiye mu ishuri yararashe ibintu nk'ibyo ari n'agace numvise ngo arije ngo batarenza ngo nka saa 12 ngo birabura batarataha ibintu nk'ibyo mu by'ukuri ibi bihugu ni ukubyitondera cyane niba kukitwararika nyine kubera ko ntabwo ari iwanyu nk'abantu umwe birarenze cyane ntabwo nshatse kuvuga ko uyu mwana wenda nicyo kintu yaba yazize cyangwa se ari rwo rupfu yaba yapfuye kanswe ko iperereza rigikorwa ariko mu by'ukuri amakuru ahari n'aya ngaya nkugejejeho amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga ko basanze uyu mwana yitabye Imana ariko inzego zikaba zikiri gukora iperereza nitumenye amakuru yisumbuye twaza kuyakugezaho ariko kuri ubu ngubu amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga amakuru yibanze mu by'ukuri urupfu rw'uyu mwana wapfiriye muri Arizona ari gukomeza kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bihanganisha umuryango wa Dr. Kigabo kubwo kubura uyu mwana wabo reka nsoreza aha ndabakunda cyane nitwa Shadu nifurije kuruhuka mu mahoro uyu mwana n'ukuri Imana imwakire kandi twizere ko tuzongera guhura nawe mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko umuryango mwihangane abantu benshi bari baziranye nawe mwihangane abantu babanaga nawe hariya muri Arizona inshuti ziwe mwihangane kandi twizere ko tuzongera kubona uyu mwana mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko ndabakunda cyane nitwa Shadow iyi ni Shadow 250 TV hanyuma ngiye wereka dukomeze tubane na muzindi mubi.